Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku magambo abadamu bakoresha ku burenganzira Uwisilamu bwatanze bwo gushaka umugore wa kabiri. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Uwisilamu nta gushidikanya ko bwatanze uburenganzira bw'umugabo ku gushaka umugore wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane kubw'ubugenge buhanitse n'ibyiza bihambaye. Ibyo byiza bigaruka ku bagore kandi bikagaruka no ku bagabo, bikagaruka no ku muryango wose muri rusange. Ariko hamwe n'ibyo ngibyo, ntago nanone umuntu yakirengagiza kamere muntu ishingiye ku gufuha no gushaka kwiharira by'umwihariko icyiza n'icyiza ku mugore kiba kiruta ibindi kiba ari umugabo we. Ahangaha uku gufuha ni imwe mu nema Imana yashyize madamu kugira ngo ingo zisagambe kandi zikomeze zibeho zigire n'imbaraga. Ibi ngibi rero rimwe na rimwe hari igihe bitera zimwe mu mvugo muri zo zikaba ntacyo zitwaye, izindi muri zo zikaba ibyaha, izindi muri zo zikaba zishobora no kugera no ku rwego rwo guhakana idini bitewe n'uburyo zavuzwemo cyangwa se n'umutima wazivuze hamwe n'ubumenyi nanone bwazivuganywe. Kubera ko Uwisilamu nk'uko umuntu yinjiramo ku bumenyi n'ubushake nk'uko no gusohokamo, hari andi mabwiriza abigenga kugira ngo umuntu igikorwa yakoze cyangwa se ijambo yavuze ryitwe ko ryamuvanye mu Uwisilamu. Aha mu kibazo habajijwe ikibazo cy'umugore uvuga ati nyagasani ndakwinginze umugabo wanjye ntazashaka undi mugore, cyangwa se umubyeyi agasabira umwana ko yazarongorwa mu rugo ari wenyine ntaharikwe, cyangwa hakajyaho n'andi mabwiriza ashobora kushingira ku mubyeyi cyangwa se agashingira ku mudamu abuza umugabo kuba yagira undi mugore aharika uwo mudamu aramutse ari yarongora uwa mbere. Izi mvugo zo gusoma idua no gusaba ubusabe no gushyiraho amabwiriza abuza umugabo uburenganzira bwe bwo gushaka undi mugore, izi ntago ari imvugo za haramu muri Islam. Izi ntago ari imvugo za haramu muri Islam, kubera ko umuntu kabone n'ubwo ikintu cyaba cyemewe aramutse abonye cyamubangamira mu idini ye, ahangaha yemereye gusaba Imana ko Imana ikimurinda ikamuha icyiza kurushaho. Ariko akabivuga mu kinyabupfura cy'idini no mu mirongo migari igenga gusaba ubusabe, ntiyibande ku cyo we ashaka ahubwo yibande ku cyo Imana yamubonera ko ari cyo cyiza kurushaho. Nko kuvuga ati Imana nyagasani ndakwinginze umugabo wanjye ntazigere ashaka undi mugore niba ari byo byiza kuri njyewe. Kubera ko impamvu umuntu agomba kuharira Imana mu kumuhitiramo nuko atazi ejo uko bizaba bimeze. Uyu munsi ashobora kuba we yiyumvamo imbaraga zose n'ubushake bwose, yiyumvamo n'ubushobozi bwo kubungabunga urugo rwe, ariko ejo bikaba bitagishobotse nta n'ubundi buryo byashobokamo keretse habonetse undi mufasha uza, hanyuma akabungabunga ukundi kuri nawe akarusigaramo abungabunga ibye mu rugo rwe. Ibyo ngibyo kubafite igerageza mu buzima barabizi ko bibaho, n'abadamu abatigiza nkana barabizi ko hari igihe umudamu ageraho akifuza ko umugabo yashaka undi mugore kugira ngo bose bagome mu rugo rwabo, nawe arinde imuzo ameje kugeraho mu rugo rwe kandi n'urugo rwe rukomeze rusagambe kandi ntirusagarirwe n'ibisambo n'ibindi muri basambanyi n'ibindi byose bibi bishobora kurusagarira bitewe n'impamvu runaka zarujemo zaba zaturutse ku bikorwa bya bamwe mu barugize cyangwa se ari zizanye zigendana n'igihe. Ahangaha rero umuntu yemereye gusaba Imana ko imurinda ikibi mucyo atinya ko gishobora kumuteza ikigeragezo mu idini ye, kabone n'ubwo cyaba gifitiwe uburenganzira mu idini ya Islam. Ni kimwe nanone n'umubyeyi kuba yabisabira umwana we, nabyo ntacyo bitwaye, hanyuma no gushyiraho amabwiriza akumira icyo ngicyo utinya cy'uburenganzira kitari itegeko muri Islam biremewe. Urugero umugore kuba yavuga ati ugiye kundongora ariko amabwiriza nuko utazigera umparika, numparika njyewe icyo gihe nzisubirira iwacu cyangwa se uzaba umpaye itaraka cyangwa uzaba utandukanye nanjye. Umugabo akabyemera ati ndabyemeye ko ninkurongora uzaba ari we wenyine ntazaguharika. Icyo gihe iri bwiriza riremewe muri Islam, ariko ntago ribuza umugabo burundu kumuharika, kubera ko aba yarashyiriweho ibwiriza ryitwa ngo nuramuka umparitse nzisubira iwacu cyangwa se indoha yanjye nawe izaba irangiye. Icyo gihe aramutse ahisemo kumuharika ni nko kwemera ko indoha irangira cyangwa se kumwemerera gusubira iwabo no gusenya urwo rugo, bityo
icyo gihe iyo bimeze bityo iryo bwiriza naryo riremewe. Iritemewe nuko ashobora gushyiraho ibwiriza rya haramu nko kuvuga ngo nuramuka wumva hari undi wakeneye uzajye gusambana cyangwa se nushaka umwana niba ntabyara uzamubyare hanze y'indowa n'ibindi nk'ibyo ngibyo bya haramu. Ibyo ngibyo kirazira muri Isilamu kikaziririza, ni n'icyaha gikomeye cyane kuri wa wundi washyiraho ibwiriza nk'iryo ngiryo cyangwa akagira imyumvire nk'iyo. Dore ko iyi myumvire yo by'umwihariko hari benshi mu biyitirira Uwisilamu bayifite. Muvandimwe, mubyeyi wa Kisilamu, uramenye ntuzagira imyumvire yitwa ko aho kugira ngo umwana wawe ahari kwe yasambanirwaho, cyangwa se yumva ko aho kugira ngo weho uhari kwe wasambanirwaho, cyangwa se aho kugira ngo wumve ko aho kugira ngo weho uhari kwe wabyarirwaho abana bari hanze y'indowa. Kuko ibi ni umwanda, n'icyaha, n'ukurakaza Imana, no gushyira imbere ibyishimo byawe n'amarangamutima yawe imbere y'amategeko y'Imana. Ibi ngibi ni igice mu bice bigize uburyarya muri Isilamu. Umuyisilamu agomba kwirinda uko ashoboye kose. Nibyo koko gufuha kurahari muri Islam, n'Imana n'intumwa yayo baragushimye baranagukugaragaza nk'igikorwa cy'ubunyangamugayo n'ubuzima bw'umuntu bwuzuye. Ariko ntago gufuha kugera ku gukandagira amategeko y'Imana no kurutisha umuntu kwirutisha akirutisha amategeko y'Imana akishyira imbere kurusha itegeko ry'Imana, kandi yarangiza akabeshya akakunda Imana n'intumwa yayo, akabeshya ko ari umuyisilamu cyangwa se ari umugandukiramana, nyamara muri we Imana n'ibyayo biza nyuma y'amarangamutima ye. Nibi ngibi nibyo Nyagasani yitse gusenga amarangamutima ubwo yavugaga ngo afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ese ntiwabonye wa wundi wagaragiye amarangamutima ye wadallahu Allahu ala ilm, hanyuma uyu muntu kubera kugaragira amarangamutima ye no gukurikira amarangamutima akirengagiza iby'Imana, Nyagasani yaramuretse arayoba arayoba hamwe nuko yarafite ubumenyi bwagombaga kumuyobora. Bityo ibi ngibi nabyo biri mu kugaragira ibigirwamana, n'ibyo bigirwamana biba bigaragiwe ahangaha biba ari iby'amarangamutima. Hanyuma iyo umuntu ageze ku rwego noneho rwo kumva ko iryo tegeko atari iry'Imana kandi abizi neza ko biri muri Korani, akumva ko n'ubwo burenganzira ari uburenganzira bw'ubuhimbano, cyangwa se nk'abandi bavuga ngo ni aya imwe gusa ngo ivuyemo nta kindi babona, ibyo ngibyo byo bikura umuntu mu Buyisilamu. Kubera ko guhakana inyuguti imwe gusa muri Korani no guhakana inyuguti imwe cyangwa se aya imwe, ibyo byonyine bihagije umuntu kuva mu Isilamu. Ariko nk'uko twabivuze, ntago avamo keretse iyo yujuje ibisabwa kugira ngo umuntu byitwe ko yavuye mu Isilamu. Muri byo ni nko kuba afite ubumenyi bw'uko guhakana ibyo ngibyo byamukura mu Isilamu. Muri byo ni nko kuba atayabazi neza ko uwo murongo uhari kandi n'iryo tegeko rihari. Muri byo nuko agomba kuba nta bindi bisobanuro byamuvangiye mu gusobanukirwa kwe, bityo akaba ari mu rujijo adasobanukiwe neza. Hamwe n'ibyo byose nta ndongera nkavuga nti ntago bikwiye ko umuntu yinubira itegeko ry'Imana, ariko birakwiye ko umuntu asaba Imana ko imworohereza muri ya mategeko azamuha kuyoboka. Wallahu a'lam.